Ndetse n'ubwo Abagoti baje kugota umujyi wa Roma bafite ingabo zirenga 150,000, Belisarius yawutsindishije abasirikare 5000 gusa, abanza kubatsinda kubera amayeri akomeye cyane. Mu ntambara, Belisarius yoherezaga agatsiko gake k'abasirikare maze agatsinda ingabo nyinshi z'abanzi. Kubera ubutwari bwe yabohoye Roma, ariyo Roma twumva nyine. Bakunzi b'Imbumbe Knowledge, niba ushaka kubona ishusho nyayo ya Belisarius, tugomba kujya mu gihangano cy'amateka cyitwa The Mosaic of Saint Vital. Ni igihangano cy'amabuye y'amabara kiri mu rusengero rwa Saint Vital i Ravenna mu Butaliyani. Iki gihangano cyakozwe mu mwaka wa 547 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Kuri iki gihangano ubona umwami Justin rwagati, maze iburyo bwe hagaragara umugabo w'igihagararo ufite ubwanwa bugufi n'amaso acucuka. Uwo ni Belisarius, ari kumwe n'abarandasi. Iki gihangano gisobanura ibintu bibiri by'ingenzi: ubumwe n'imbaraga, ndetse kigasobanura n'ubuhemu bw'isi. Ubumwe n'imbaraga kigaragaza uko kiliziya, ubutegetsi n'igisirikare Belisarius byari byishyize hamwe. Naho ubuhemu bw'isi, nubwo Belisarius yagaragaje ko ari intwari ikomeye cyane, agakora byinshi bitandukanye, Belisarius agaragara uruhande rw'umwami w'umwizerwa. Icyo gihe ishyari ryari ryaratangiye kwinjira mu mutima wa Justinien. Kubera ko Belisarius akunzwe cyane n'abasirikare n'abaturage, umwami Justin wa mbere yatangiye kugira ubwoba ko Belisarius azamunyaga intebe y'ubwami. Aha niho hashingira amateka ababaje cyane. Umwami yafashe Belisarius aramufunga, amwiba imitungo ye yose. N'inkuru zo mu mateka ya kera zivuga ko mu mwaka 562 umwami yategetse ko bamubumbura amaso bakayakuramo, maze umujenerali wahinduye isi akaza kurangiza ubuzima bwe bwose asabiriza ku marembo y'umujyi wa Constantinople. Nubwo abahanga bamwe batanga impaka niba yarapfuye asabiriza, bose bemeza ko yirukanywe nabi cyane kandi agapfa arengana. Kubera ishyari ry'umwami, icyubahiro cya Belisarius cyararangiye. Icyubahiro cy'isi ni gito, ariko izina ryo ryororoka iteka ryose. Amateka ya Belisarius aratwereka ko ushobora gukorera isi n'abantu ibintu bihambaye, ariko rimwe na rimwe ishyari n'ubuhemu bikaba ibihembo byawe buri kwikururira. Nyamara nubwo bagerageje kuzimya izina rye, Belisarius yakomeje kuba intwari mu mateka ndetse no mu myumvire y'abantu ku isi. Amateka ya Belisarius aratwereka ko ushobora gukorera isi n'abantu ibintu bihambaye, ariko rimwe na rimwe ishyari n'ubuhemu bikaba ibihembo bikurura. Nyamara nubwo bagerageje kuzimya izina rye, isi ntabwo yigeze imwibagirwa nk'intwari y'indashyikirwa. Urakoze cyane gukurikira iki kiganiro. Nawe ngenda Fiston Uwimana, ikiganiro ni Imbumbe Knowledge. Intego yacu ni ubumenyi buhindura ubuzima. Kora subscribe, like kandi usangize na bagenzi bawe. Urakoze cyane, nawe ubutaha.